nishimiye ko menye rwose Yesu ko ari umukiza wanjye, niwe wancunguje amaraso, ndizera mvuka ubwa kabiri. Yambwiye ko ndi umunyabyaha, ndihana ndizera arankiza, nibyo ndirimba nibyo mvuga, nshima umukiza udasiba. Nditanze ndamwiyeguriye, binzanira ibyishimo byinshi, namuhaye ibyanyanduzaga, abinkuraho amahoro. Yambwiye ko ndi umunyabyaha, ndihana ndizera arankiza, nibyo ndirimba nibyo mvuga, nshima umukiza udasiba. Nditanze ndamwiyeguriye, binzanira ibyishimo byinshi, namuhaye ibyanyanduzaga, abinkuraho amahoro. Yambwiye ko ndi umunyabyaha, ndihana ndizera arankiza, nibyo ndirimba nibyo mvuga, nshima umukiza udasiba. Sinkiri uwanjye arantegeka, mbiriwe nuko mba muri we, njya ntegereza ibyiza bindi nzagirirwa n'urukundo rwe. Yambwiye ko ndi umunyabyaha, ndihana ndizera arankiza, ibyo ndirimba nibyo mvuga, nshima umukiza udasiba. Kubimenya ni kwiza rwose, nduwa Yesu sinshidikanya, ushobora byose arandinda, nkimwizeye nta wamunyaga. Haleluya. Yambwiye ko ndi umunyabyaha, ndihana ndizera arankiza, nibyo ndirimba nibyo mvuga, nshima umukiza udasiba. Yambwiye ko ndi umunyabyaha, ndihana ndizera arankiza, ibyo ndirimba nibyo mvuga, nshima umukiza udasiba. Yesu turagushimiye, ndagushimiye iki gitondo mwami, nshimiye rwose ko menye kuri umukiza wanjye, niwe wadukijije, niwe wankijije ibyaha, wamvanye mu isayo y'ibyaha, niwe mukiza. Amaraso yawe niyo yanyogeje, ibyaha byanjye byari byinshi. Ndagushimiye mwami, iki gitondo nongeye kwibuka ubuntu nagiriwe bwo kozwa n'amaraso yawe, ubuntu nagiriwe bwo kukumenya Mana, bwo kumenya Imana binyuze muri Yesu Kristo. Niwe Yesu wabimpesheje. Ndagushimiye mukiza, ndagushimiye ngo nshima umukiza ubudasiba, niko umuririmbyi avuze. Ndagushimiye mwami, umutima wanjye ugushime Yesu, ngushime
kuko nahawe imbabazi kubera wowe, nahawe kubabarirwa kubera wowe, nahawe gukurwaho ibyaha kubera wowe. Niwe wabimpesheje, niwe wabinkuyeho. Ibyaha byanjye byari byinshi, ariko ndagushima iki gikorwa wankoreye, igikorwa cyo kumusaraba. Ubishimirwe iki gitondo, kari muri wowe duherwa kubabarirwa, kari muri wowe duherwa gukurwaho icyaha burundu. Iyo umuntu yihanye, iyo umuntu yizeye akihana, iyo umuntu yisuzumye akihana, muri we Mwami. Haleluya, ndagushima Yesu. Yesu ushimwe, ushimwe, ushimwe. Oh, yambwiye ko ndu munyabyaha, ndihana ndize raranyiza, ibyo ndirimba nibyo mvuga, shima umukiza budasiba. Shimwa Yesu iki gitondo, shimwa Yesu kubw'ubuntu bwo kubabarirwa, shimwa Yesu kubw'imbabazi zo kumusaraba, shimwa Papa, shimwa gitare cyanjye Yesu, shimwa Mwami w'abami. Muri wowe niho naboneye imbabazi, muri wowe imitwaro yose y'ibyaha ivaho. Haleluya, haleluya, amena. Yesu ashimwe. Reka dusome Yesaya igice cya mbere umurongo wa 18. Yesaya igice cya mbere umurongo wa 18 haravuga ngo, nimuze tujye inama, ni ko Uwiteka avuga. Naho ibyaha byanyu byatukura nk'umuhemba, birahinduka umweru bise na shelegi. Naho byatukura tukutuku, birahinduka nk'ubwoya bw'intama bwera. Amen. Ngo nimuze tujye inama. Iyo muririmbyi wa 97 ndirimbye, numvaga ari kumfasha, ngo nishimiye ko menye rwose Yesu ko ari umukiza wanjye. Hanyuma Yesu yaravuze ngo nimuze tujye inama. Umukiza Yesu yaje kudukiza. Biranejeje, birashimishije. Naho ibyaha byacu byatukura tukutuku, dufite umukiza Yesu ubidukuraho. Turashima Yesu, we wadupfiriye, we waje kugira ngo ibyaha byacu naho byatukura tukutuku, iyo tumwegereye, iyo tumwemereye, tugaca bugufi, tukabyihana, abitwuhagiraho. Ngo ibyaha byanyu naho byatukura tukutuku nk'umuhemba, birahinduka umweru bise na shelegi. Ni ukubera iki? Ni uko iyo twihanye bituvaho, iyo twihanye turababarirwa, iyo twihanye Yesu, amaraso ya Yesu abidukuraho. Nta kindi cyatumye Yesu aza, nta kindi cyatumye Yesu abambwa ku musaraba, ni ibyaha byacu, kugira ngo tubabarirwe, kugira ngo dukire, kugira ngo tubone imbabazi. Birahinduka ngo birahinduka umweru bise na shelegi. Haleluya, haleluya, haleluya. Birahinduka umweru bise na shelegi. Iki gitondo twongere twisuzume. Ese nta cyaha gisigaye muri nge? Ese nkibuka ko Yesu yaje kugira ngo mbabarirwe? Ese iki gitondo nibuka ubuntu n'imbabazi zo kumusaraba? Ese iki gitondo nibuka ko Yesu yamfiriye nkabimushimira? Nibuka ko nta kindi cyankuraho ibyaha uretse Yesu, uretse amaraso ye, uretse imbabazi, kwicara nkabyihana. Kandi kwihana ni uguhinduka. Niba naho ibyaha byacu byatukura tukutuku, ariko iyo twihanye tugahinduka, bikatuvaho, ibyacu byatukuraga, ibyacu byiraburaga bigahinduka umweru, ni ukuvuga ngo kwihana ni uguhinduka, kwihana ni ukureka, kwihana ni ukubivamo, kwihana ni ukuzibukira icyaha icyo ari cyo cyose. Reka twibuke ko twacungujwe amaraso y'igiciro, reka twibuke ko imbabazi za Yesu zikiriho, reka twibuke ko twababariwe,
reka twongere tumenye neza yuko ibyaha byacu iyo tubyihannye bivaho bikarangira. Reka twongere tuzirikane uyu munsi icyaha, tuvuge ngo icyaha ni kibi, icyaha ni kibi, icyaha kirica, icyaha kigira ingaruka, icyaha kigira ibihano, icyaha kigira umuvumo. Niyo mpamvu tugomba kubireka, niyo mpamvu tugomba kubizibukira, tukinjira mu mbabazi, tukemera Yesu, tukongera kumwizera, tukihana. Uyu muririmbyi wa 97 mu ndirimbo zo gushimisha Imana, iyo ageze ku nyikirizo y'iyi ndirimbo aravuga ngo yambwiye ko ndi umunyabyaha, nta wundi ubitubwira uretse umwuka wera w'Imana. Biravuga ngo umwuka wera niwe wemeza iby'ibyaha byacu. Reka twongere twisuzume, aho muri nge nta cyaha kikirimo, nta ngeso ntarareka Yesu adakunda. Ko tumenye neza muri Yesaya ngo naho ibyaha byacu byatukura tukutuku, Data arabibabarira. Kubera iki? Kubera ko Yesu ahari, kubera ko Yesu nibyo yisizeho, nicyo cyamuzanye. Ngo naho byatukura tukutuku birahinduka nk'ubwoya bw'intama bwera. Ni ukuvuga ngo turihana tubibabarirwe. Naho uko icyaha cyaba kimeze kose, uko cyaba kingana kose, isura cyaba gifite yose, icyo Data ashaka ni umutima wihana. Tukihana, tukabizibukira, tukabivamo, tukemera Yesu, tukemera kubabarirwa, tukakira imbabazi, tukakira kuruhuka. Icyaha kirananiza, icyaha kirarushya, icyaha ni umutwaro. Ariko iyo tukihana, uko cyaba kiri kose, uko cyaba gisa kose, turababarirwa. Kandi muri izo mbabazi aho niho tubonera amahoro. Muri izo mbabazi, muri uko kwihana, muri uko kwemera icyaha tukakivamo, tukakireka, aho ngaho niho tubonera ubundi buntu, niho twakira umunezero, niho tubonera kuruhuka, maze tugashimira umukiza Yesu wabiduhesheje. Ngo yambwiye ko ndi umunyabyaha, ndihananize ndarangiza, ibyo ndirimba nibyo mvuga, nshima umukiza udasiba. Haleluya. Ngo naho ibyaha byacu byatukura tukutuku, iyo tuje imbere ya Data tukabyihana, turababarirwa. Kubera ko Yesu yaritanze, Yesu yemeye kubambwa, Yesu yemeye kwikorera umusaraba. Ibyaha byacu nibyo yisizeho. Iki gitondo cyangwa se uyu munsi twongere twibuke ko twababariwe, twongere duhagarare imbere y'intebe y'ubuntu, twihane, twongere twisuzume, twihane, twongere tunyure mu buzima bwacu, twihane, twongere twibuke, twihane. Ngo naho ibyaha byacu byatukura tukutuku, turabibabarirwa. Imana ishimwe, Imana ishimwe ko yaduhaye imbabazi. Imana ishimwe ko dufite kubabarirwa muri Yesu Kristo. Imana ishimwe ko yatwemeye muri izo mbabazi, muri uko kubabarirwa, akatwoza. Amaraso ya Yesu akatwoza, amaraso ya Yesu akaba dukuraho uwo mucafu w'icyaha, amaraso ya Yesu akaba dukuraho ubwo busembwa bw'icyaha, amaraso ya Yesu akaba ari yadusubiza agaciro. Uyu munsi twongere tuvuge ngo Yesu warakoze, wagize neza. Data warakoze kuduha Yesu no kutwakira no kutwuhagira, ukatweza mu maraso ya Yesu, tukuyuhagirwa, tukezwaho ibyaha, maze wasaga n'abagasa neza, maze wari uriho imyanda y'ibyaha bikamuvaho. Ngo naho ibyaha byacu byatukura tukutuku, ngo nituze imbere ye, nituze tujya inama nawe. Ngo niko Uwiteka avuga, ngo aratwoza, ngo bihinduke umweru, bituveho. Haleluya. Ngo naho byatukura tukutuku birahinduka nk'ubwoya bw'intama bwera. Iyo twihanye birahinduka, iyo twihanye duhindurirwa aderesi, duhindurirwa identity. Imana ishimwe iki gitondo. Oh Yesu, ndagushimiye, ndagushimiye Papa,
Data ndagushimiye Mana nzima, ndagushimiye iki gitondo, ijambo ryawe ni ukuri, ijambo ryawe ni ubuzima. Ndagushimiye urimo uduhamagara ngo nituze tujye inama nawe, nituze twongere twisuzume, twongere twirebe muri twe. Uwiteka niko wowe uvuze ngo naho ibyaha byacu byatukura tukutuku, naho icyaha cyana kimwe utababarira. Turagushimiye kutwakira uko nyine tumeze, kutwakira uko nyine. Umutima wihana uwo niwe ukeneye iki gitondo Mwami. Reka imbabazi zawe zongere zigaragare ku buzima bwacu, umutima wo kwihana, umutima wo kuzibukira muri twe Mwami. Wongere uze Mwami, wongere umwuka wera w'Imana, we wemeza iby'ibyaha, we wongera kuza muri twe ibyari birimo by'ibyaha Yesu, tukihana tukabireka, tukabizibukira, tukakira imbabazi, aho tukakira kubabarirwa, ngo naho byaba bitukura tukutuku ngo biratuvaho. Haleluya. Ndagushimiye Yesu, ndagushimiye ko muri wowe naboneyemo imbabazi, naboneyemo kuruhuka, naboneyemo kubabarirwa, naboneyemo gutsinda. Uyu munsi Yesu ndasenze ngo umuntu wese utarakwakira nk'umwami n'umukiza, umuntu wese utari wihana ibyaha, yongere atekereze, yongere Mwami ahumuke, ahunge icyaha, kuko ubuntu buriho. Yesu aduhamagarira kuza imbere yawe kugira ngo twihane, kugira ngo tuzibukire icyaha, kugira ngo duhinduke. Kwihana no guhinduka, imbabazi ziza zigahindura muri twe, imbabazi zituvana aho twari turi mu byaha zikadutereka ahandi mu gukiranuka. Turagushimiye ubu buntu waduhaye, ndagushimiye ubuntu bw'uyu munsi, ndagushimiye kongera kumenya ko nababariwe, ndagushimiye kongera kumenya ko ngomba kwisuzuma. Icyo ushaka ni uko nyiranuka, icyo ushaka ni uko mpagarara mu gukiranuka, mu kwizera, mu kwihana, mu guhinduka, mu izina rya Yesu. Urakoze Mana, habwa icyubahiro Papa. Ndagushimiye, izina ryawe niryubahwe none n'ibihe bidashira. Amen, amen. Imana ishimwe. Umunsi mwiza, twibuka ko Yesu ari muzima, yapfuye ku bw'ibyaha byacu, kandi ko Data wa twese iyo twemeye tugaca bugufi tugasaba imbabazi, Imana itubabarira. Yesu nicyo yapfiriye, nicyo cyamuzanye, ngo naho ibyaha byacu byatukura tugutuku, ngarabyeza akaduhindura ngo bigasa n'ubwoya bwera, mu izina rya Yesu. Ibyo bivuga ngo naho twaba turi abanyabyaha bate, nta cyaha Imana itababarira. Twemere guca bugufi, twihane. Umunsi mwiza. Mwari kumwe na Mama Ebenezer. Shalom shalom. Wibuke usangize n'abandi iyi video.